Ngo najyaga hesha, reka nze nca agasuzuguro, ninca agasore muri gereza hari n'abandi bagabo, ariko utaniye hejuru. Nyamunkabari ibeshye se, urebe ko utazaboreramo noneho. He, ariko koko. Nyamagorwa nk'ay'abagabo, byose bisa kubyihanganira. Iyi si yacu ntabwo isakaye. Komera tugesha we ya, komera, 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 komera. Yewe, wumva. Kamfashe pe, mbega akazi we, ni munande akazi. Reka reka, ndabizi ko mudatenguha. Baruma, muzana ko kunywa. Ya muvandi, ugira se ndacyazishoboye? Ariko niko nzanira akarumuna k'imfura mu mafuru, ubwo ndavuga mitsingi yo gatsitare kaguma iwanjye iteka ryose. Nta kibazo rwose. Ariko amashyengo yawe ntabwo ajya ahinduka. Ah, dore uko nyine nta kundi, niko twibereyeho. Gasome wumve kuko icyaka kimeze, ndabizi ko wari uvuye ahantu kure. Ntabwo urumanaga wajya nyuma ndaramurwa bayanga neza neza. Umva rero, wari uje nari ngukeneye, kuvuga ni ugutaruka. Urabizi neza, mbere y'uko mfungwa ari inkoramutima yanjye. Urabizi neza ko maze umwaka n'igice mfunzwe kubera amakimbirane yagiranye n'umugore. Uzi ko nasanze umugore inda ari njyarwege, mu yandi magambo inda ari imvutsi, kandi atari jye wayimuteye. Ubu ndiho n'agashyuti ngo twite umwana izina kandi atari jye wayimuteye. None umugore amereye nabi, muzi ukuntu mbigenza. Nashatse kwikagashya bimwe by'abagabo, arangije arambwira ngo bamfunga, none n'urufunguzo kujugunya mu mazi. Mbwira uwo mugore ibyo bintu yambwiye. Niyo mpamvu mugishije inama nk'umuntu w'umugabo w'inshuti yanjye. Muvandi, mbere byose komera kandi wihangane. Urabizi nk'uko wabivuze, ndabyemera, ndi inshuti y'inkoramutima yawe, ntabwo nakuboha. Cyane rwose. Ubwo rero ikintu ngiye kukubwira ni uko uriya mwana uramwita izina. Dore impamvu ituma umwita izina. Kiramwita izina. Urabona baragufunguye, noneho rero nutangira ukabizamura cyane, ukabyanga kandi wabwira ibyo umugore yakubwiye, birafatwa nko kongera kuzana amakimbirane. Ubwo rero noneho nibongera kugufunga cyangwa kugira gute, birabisubira cyane, baraguhana kuko bihanukiriye. Ubwo rero njye numva ugomba kubikora, kandi ntacyo atakubwiye buriya. Ntabyumvise. Biriya akubwiye ni ukuvuga ngo agufite mu biganza. Cyane rwose. Ita umwana izina. Ita umwana izina, niyo mpamvu naguhamagaye pe. Ngiye kubikoresha, ariko icyo ngusaba, ushaka uzagira uwo muhango, ariko ibirori bizaba mugiye kuwushyingura. Humura muvandi, kandi komera. Erega amagorwa n'abagabo uri izina n'imiryango. Wowe ejo nzaza ibyo bintu mbigufashe pe, kandi kuko niyo ngoma nzahagera kare. Nibyo. Kandi wihangane, tuzakuba hafi kugira ngo hato utongera gufungwa tukakubura, kuko hariya ntabwo ari ahantu twese twifuriza umuntu kujya, natwe ntituhifuza. Iso nakwanga kwita nabi pe, ay'abagabo koko. Reka njye kwitegura, ngiye kwishyura, ariko baze kukongera kandi. Reka nkwishyure, uramwongera. Barumani, hari icyo ngusaba. Nabonye ufite intebe nziza, ufite n'ameza meza, kandi ejo ufite ikirori cyo kwita umwana izina. Dore ngenda uyu hano hepfo, ntiwaneza nkazitira umwana izina? Nta kibazo, tuzabatiza bose. Murakoze cyane, utagisha we, ubwo nta hejo rero. Komera cyane, ubwo nta hejo, ndakugeraho kare. Nyamagorwa. Ntabwo isakaye. Amagorwa ntaya. Murakoze rero kubw'igikorwa mukoze cyo guha uyu mwana wo mu muryango wa Yabagabo izina. Tukaba rero n'ubundi tugiye gukomezanya n'ababyeyi b'umwana kugira ngo nabo bamuhe nyine amazina amushimangira nyayo. Ku bantu rero rwose mwise amazina, mutege amatwi, uhuza n'ababyeyi aragororerwa. Noneho nyuma rwose nitumara kugira gutyo, ndaza kubibutsa akantu mu kanya ngiye gusoza kaza gukorwa nyine. Ubwo rero Ay'abagabo nyir'urugo urabanza, noneho umutima w'urugo nawe araza gushimangira, nawe ashyiraho irindi zina ryiwe, kuko umwana ni uwa babiri. Rwose ubwo ndumva ari uko bimeze. Icyo nabibutsa rero rwose, nk'uko twabivuganye mbere dutangira, turagira ngo tuze kunywera icyo tuzi, tunywere izina koko. Turanywa nyuma, ubundi tubyine, tuzinywe tunabyina. Hey, murakoze cyane. Arakoze umusangiza w'amagambo. Umwana mwise barusigayeho. Barugize bate? Mutuze, mutuze, dukomeze umuhango. Ibi ngibi bose. Ayabagabo, reka nanjye mwite sha. Umva, nanjye mwise bajyaga he? Urumva ariko koko. Unajyaga he sha? Reka nze nce agasuzuguro, nince agasore muri gereza hari n'abandi bagabo, ariko utaniye hejuru. Nyamunkabari ibeshye se, urebe ko utazaboreramo none. Kuwatenda ku munsi aba ari wowe wita izina, tubyibura tukarangiza ibintu bikava mu nzira. Yari cyabiketse. Abagabo rero, umbabarire rwose, byarangwiririye, ariko namwe. Nari nabivuze akamana yitoye cyane kwita umwana mu rugo rwanjye yaba ari agasuzuguro kanyuze imbwa mu ntabire. Reka mwiyitire umwana mwisejya mu bandi ngaha ni mu Izina ribonetse se, reka tuzitsibure twinywere. Reka rero noneho n'ubundi dukomeze inkera yacu, twinywere rwose, kuko izina rirabonetse. Ngaho buri wese cyangwa icyo ageraho baze batuzimane, twinywere, maze inkera tugiye yacu. Murakoze cyane, amashyi menshi cyane.